bisaba kwivugira nuko mba nikomeza mutima nyumvira reka kunaniza gusa no kubona nikenera ndagukunda niwabyumva basi ujye ubonyereza ureke kunaniza bebi dore amaso abona ibyayo bizansaba kuvunika kugeza igihunje inyuma reba mesaje zose nanditse urebe izo wasubije bizatuma ugira impuhwe unsange dore inshuro zose wanditse guhamagara numfate bizatuma ugira impuhwe unsange cyakoze iyi mesaje niyo ya nyuma irimo iby'unkorera bikambabaza yaba uzi ukuntu ubiryana ntiwakabikoze ngo unyita mu rurebo ya nzakubwira nuza kunsura mbona uri muganga wamvura ukamvura nkatuzayo dore amaso abona ibyayo bizansaba kuvunika kugeza igikonje nyuma koko uri sande kuri chati nzajya maboneka contain my presence namenye yuko ankunda mu minsi isanzwe nzajya mushimira mu byiza no mu bibi ntabwo ajya njya kure amenya ko nayobye akanyobora inzira ikwiriye just what I say hallelujah ah yeah nagupenda jesi poke ya sifa ah yeah nagupenda papa unaweza yote baraburiza munyakazi ugacuba inyegeza nagupenda jesi boke ya sifa urakoze amazina nyitwa Byiringiro Jonathan ukaba ukoresha ibihe mu muziki rero sanga Byiringiro aya nkoresha izina ry'umuziki nkoresha umuco Jonathan aha ngaho uririmba noneho rero ndashaka ngo mu magambo tuza kugirana aje kuganirwamo n'umuziki cyane kuruta sibyo twagiye kuza nawe ntabwo byafashe igihe abatubona bavuga ko wansariye ntabwo ntabwo ntituza ku gihe byamfashe kuza bebi sinzi ngo ubikora gute urenze bebi nje nka kotura muri samata umfashe marike nka ceceka urukingo ntore n'umukunzi urimo seka sofeshi muri samata unkorera akazi jejeje niba unyumva bebe umva ibyo mvuga nacyo nishoboza tutari kumwe be izo za sitafu nyereka duhana magiteyi niba unyemera mfata akaboko maze nyereka inzira aha Jonathan hariya niko wambwiye Jonathan umuziki kuri wowe ni igisobanuro ki kuri wowe umuziki igisobanuro cya mbere mu muziki wanjye ni uko nkiri umwana mama namubwiraga yuko iterambere rizava kuri njye riturutse ku muziki kuko nakundaga kuririmba ikindi kandi nubwo yapfuye inde mama sorry mama nubwo yapfuye ntabwo ibyo naba namubwiye yuko nzakora mu muziki ntabwo byo nabyo ntabwo imana yo yagiye ngo izima n'ubundi nanjye ndacyariho niyo mpamvu ngomba kwesa icyusa cy'uko nibyo icyo wamubwiye aha ukwiye gusohoza inshingano kugira ngo umuziki wawe uzagende nk'uko ubyifuza ubona bizaca mu iyo nzira muri akanya njye nta bushobozi mfite niyo mpamvu burya baravuga ati umuntu ntabwo yigira umuntu agirwa n'abantu
byukuri ndamutse mbonye management ikabasha guteza imbere no mana yanjye niyo kugera nka icyo kikesha ndakeka no mu myaka iri imbere cyangwa mu gihe kiri imbere hari abo yagira akamaro cyangwa nanjye bikabigira akamaro management uba wifuza cyangwa se aka kanya uri gusaba ubufasha kuri management ni bihe bintu uba uri kwisa yagufasha yagukorera kugira ngo iyo mpano yawe ibashe kugera aho wifuza ibintu byagukorera nyine ubwayo kugira ngo ubashe kugera aho wifuza cyane ibintu management nshaka iyo kizamurira wenda icya mbere ni ukuzamura impano yanjye yego icya kabiri kuko njye nta bushobozi mfite management ikamfasha icya gatatu ari nacyo cya nyuma ni uko nta bushobozi management igushoyemo amafaranga igukoreye imiziki igukoreye audio na video na promotion wewe muri wowe sibyo ni iki wayimarira yagukoreye ibyo bintu nanjye ni ukwiha imbaraga zawe hari abo twagiye tubona benshi cyane bagiye bizeza abagiye kubafasha ibyo bintu ariko nyuma bamara kubona ibyo bifuzaga bagahita babihenuraho bagahita batandukana nabo wowe muri wowe ubyumva ute njye no kuvuga ngo nubwo njye nta hantu nari nagera gusa nyine icyo navuga ko njye ntabwo bimeze nk'abo ngabo ubusa amatakira ngo yingane none se wese uri umuntu ntabwo ni uko bavuga kandi imitima y'abantu burya ntabwo iteye kimwe umuntu ashobora kuba yaraguhemukiye wenda waramufashije ariko mu by'ukuri twese ntabwo duteye kimwe ushaka management ushaka umuntu ugufasha aka kanya rero emeza uwo muntu ushaka akagufasha wumvishe icyo ufite wahereza abanyarwanda icyo mfite uvanga management naba wenda numva nifuza yuko yamanajinga aka kanya ufite ijwi watubwiye ko nta mafaranga ufite umwumvishe rero iryo jwi ryawe icyo ufite wowe hari indirimbo mfite y'ubuzima wowe yego aha wenda nayiririmba twagiye aba pipo ni bamagaye nge banega iminsi bavuga ko ndumukwereye kubera kuzubara bashinja uburara n'uburaya bidasiganye keke nanurwara rwo kwishima icyayoberanye nuko nava ku isi mareka nzi mbona ndimo mwishima ariko ni mbarutso yo kwishima amarira yanjye reka nyimenyere ibindi ni ubudote oh my god make me better opasi rimwe bazabavuga bareke ugumye ukore nitasema hareruya wani motemu nitasema hareruya wani motemu ngo babona nashoboye icyo mbarusha njye ni uko nshobotse bisaba kwivugira nuko mba nikomeza umutima nyumvira reka kunaniza gusa no kubona nikenera ndagukunda ntiwabyumva basi ujye ubonyereza ureke kunaniza bebi dore amaso abo ni byayo bizansaba kuvunika kugeza igihunje inyuma reba mesaje zose nanditse urebe izo wasubije bizatuma ugira impuhwe unsange dore inshuro zose wambike guhamagara n'umfate bizatuma ugira impuhwe unsange cyakoze iyi mesaje niyo ya nyuma irimo ibyo nkorera bikambabaza yaba uzi ukuntu ubiryana ntiwakabikoze ngo unyita mu rurebo ya nzakubwira nuza kunsura mbona uri muganga wamvura
ukamvura nkatusayo dore amaso abona ibyayo iza nsaba kuvunika kugeza igikonje nyuma koko wambwiye ngo meri wawe yayitahiye tunamwifuriza n'iruko ridashira ariko uwamusezeranyije yuko nubwo wenda naba naratangiye umuziki nyuma yuko apfa gusa nyine nk'isezerano namuhaye ngomba kurisohoza ugomba kurisohoza nubwo atakiri wabibona gusa nyine hari undi muhanzi munini wagerageza yego nkande Bruce Melody yego urayizi neza yego okay uri sande kuri chat nzajya maboneka contain my presence namenye yuko nkunda moments esanzwe nzajya mushimira mu byiza no mu bibi ntabwo ajya njya kure amenya ko nayobye akanyobora inzira ikwiriye just why I say hallelujah nagupenda jesi pokea sifa nagupenda papa unaweza yote barabuliza mwenyakazi ukachubi nyejeza nagupenda jesi pokea sifa iwanje birakara nacambona umusoro nagupenda jesi unaweza yote okay noneho ikiri hano urumva njyewe ndashaka ko uririmba kuruta kuvuga uri tayari twagiye kwa John ishyamba si ryeruka benamba umutima wanjye numvubashye mbitura batunze byose banyiyama narababaye niyo indirimbo ndayikunda cyane ndabizi ko utayiririmba kuva nkiri umwana ntakangaka akahe aka gace nafataga gusa kuko nakundaga yego niba twagiye kwa Juno nayo mbiyuzi ndayizi okay hari indi uzi iwe yego aha tuyigerageze ndamutse nkweretse defo zanjye ese nusankotoza mubwiye amabanga yanjye ese nusayamena no ni wowe nahisemo gusa urukundo nkunda mbona rutazaramba ese ufite umwanya uhagije wo kunyigisha no gutegereza ese ufite umwanya uhagije wo kunyihanganira kuzageza igihe nzabona kigoranye bebi simbesha karama tekfo wihanganira ibyanjye bidasa neza umwarimu ese kigoroye witeguye bingana iki urukundo rwanjye mbona rurakabije sasa rero twagiye ku murundi siho turaba tugarukiye harira twagiye iyi si iragoyesha cyane cyane uri gutera imbere ntabwo ubona abantu bashya inzigo zabo zari zinyendeje abo witaba cyamanika tuzobaneshi ne watera imbere kuko twifuza ko watera imbere ariko n'ubasumbye twifuza ko wakwama inyuma ukaguma ubasenga mana nshira inzira iki gikombe kindenze mbona abanzi banje sindamusiga ariko ndazi kuri okonto
wasoje ese kucyuririmba duce noneho umva icyo nshaka message ndagira ngo uyirimbe neza njyewe ndi naho ndahita nsoreza n'ikiganiro ikiganiro cyawe ntabwo kiraba kinini isaba kwivugira nubwo mba nikomeza umutima nyumvira reka kunaniza gusa no kubona nikenera ndagukunda ntiwabyumva basi ujye ubonyereza ureke kunaniza pepi etura amaso abona ibyayo bisa nsaba kuvunika kugeza igikunje nyuma reba mesaje zose nanditse urebe izo wasubije bizatuma ugira impuhwe unsange dore inshuro zose wambitse guhamagara numfate bizatuma ugira impuhwe unsange cyakoze iyi mesaje niyo ya nyuma irimo iby'unkorera bikambabaza yaba uzi ukuntu ubiryana ntiwakabikoze ngo nyita mu rurebo ya nzakubwira nuza kunsura mbona uri muganga wamvura ukamvura nkatusayo atora amaso abona icyayo bisa nsaba kuvunika kugeza igikunje nyuma kakana yesi bro ariko ufite imyaka ingahe imyaka cumi n'umunani ufite imyaka cumi n'umunani wifuza gukora umuziki sibyo nta bushobozi ufite bwo kuba wakora umuziki sibyo ikintu nakubwira sibyo ngira ikintu ubwira abantu bari badukurikiye noneho ubwire n'abagenera abadafite ubushobozi kuba babafasha kuvuga ngo icya mbere nabanza gusaba n'abantu ni management ese ni ngombwa management ntabwo umuntu yakwifashiriza nta nyungu agutezeho nabyo ntacyo byabitwaye usibye yuko ari gake nta bushobozi nyabwo ni gake bibaho kuko twebwe nyine nta bushobozi cyangwa ubu se si uri mutoya mu muziki mwana ubu ntiwaba uri mutoya nabyo ntacyo byabitwaye gusa nyine umuntu akora ikintu anagikunze uriga se uriga aya narasoje warasoje ufite imyaka cumi n'umunani nasoje umwaka ako n'ubundi kuririmba byo naririmbaga naranabikundaga no ku ishuri najyaga banyarwanda banyarwandakazi rero icyo tuba dushaka umunsi ku munsi ni ukugira ngo twaguke noneho twagure n'abana b'u Rwanda dore ko abari bo baba bazasigara cyangwa se nanjye ndimo abari twe tuba tuzasigara dukorera na ba bandi batoya nabo baba bazakomoka ari batoya natwe ni twebwe tugira uruhare rwabo kugira ngo babe banini n'uyu munsi rero wagira ikintu ukora kugira ngo n'uyu muntu nawe abe munini umuntu wakifuza kumufasha yakubona kuri iyo nimero nimero yanjye ya MTN iri no kuri WhatsApp ni 0719102998 mfite na Tigo ni 0724362598 ariko hari indirimbo nari mfitiye umuhanzi witwa Kivumbi King wari ufitiye umuhanzi witwa Kivumbi wari umufitiye gute namwandikiye nyine kubera ukuntu twagiye ni agace gatoya ariko navuga ngo intode ya data ntabwo uriya twari kumwari lona you know you understand just feel cool don't get it as bad just give me one spot more one like this no muriro inside once my see yeah muriro inside ari wose kamugera ari wose kamugera kandi namukunda cyane uramukunda cyane so reka nyine turebe icyo Imana ikora ujye usenga ariko
singira rero n'iki kiganiro sibyo okay so reka ngushimire rero kuba waje ngo tugaragaze icyo ufite sibyo imana izabigufashemo ndumva nyuma y'iki kiganiro wenda hari ibindi bizagenda sibyo nanga ndabashimira cyane ku mwanya mwawe asansante imaze kandi manzo umugisha asansante gina umugisha w'ibikorwa mukora asansante kandi n'abandi batarengera asansante sa